igisubizo ariko byibuze abantu bakaba babitaho naho ibi ngibi rwose byitwa kwigaragaza mugerageze kugira ngo hasubiranwe ejo rwose habe hasubiranwe naho ubundi byaba ari ikibazo gikomeye iri busaba umwanya kuko bica muri process ya board ariko ntabwo ndi butume abaturage bakomeza abapfa turabikora ntabwo ari turabikora ariko ntabwo biri buze kubona nk'ejo Iki gisa n'imyigaragambyo yakozwe n'umuryango utegamiye kuri leta wa ARCT Ruhuka abaturage baturiye uyu muhanda bari basanzwe bagukoresha umunsi kundi bavuga ko aragahoma munwa kuri bo ngo kubera yuko uyu muhanda wari umaze igihe kingana n'imyaka isaga 20 bawukoresha kugeza ubwo bishatsemo ubushobozi bagashyiramo laterite ngo mu gihe bari biteguye gushyiramo umuhanda wa kaburimbo Kuri uyu wa mbere w'iki cy'umweru tariki 31 z'ukwezi kwa 7 ngo baje gutungurwa nuko uyu muryango wa ARCT Ruhuka umuzamu wayo yaje ashoreye imodoka ya Caterpillar cyangwa si mashini ifite plaque RAD511S ikifashishwa mu gukata ibyobo bibiri bicamo uyu muhanda kabiri ikatwa ry'uyu muhanda turifata nkaho ari ubuhemu bukabije kuko abaturage bangana gutya bose kubabuza gutaha iwabo ntabwo byumvikana habaye hari ikibazo cyagombye kuba hari izindi nzira cyanyuramo kigakemuka twebwe rero icyifuzo cyacu uko bimeze uko ntabwo nuko twagira uburyo dutaha tukagera iwacu n'uburyo tuhava tujya mu kazi twebwe abaturage nitwe twiteranyije dufatanya dushakashaka ubushobozi bwo gukora uyu muhanda kuko twese twatunguwe no gusanga hakase gusa amakuru hari nuko ejo habonetse imashini ishorewe n'umuzamu wo muri ARCT Ruhuka ubwo tukumva ko ari ARCT Ruhuka yawukase ubundi nta muntu yimana inzira uko byagenda kose cyane cyane ko uyu muhanda tumaze imyaka myinshi tuwugendamo ngenza ko turi hano naho tuye muri 2012 nasanze umuhanda ari nyabagendwa haba natunguye rero n'ukuntu mu kanya gato nk'aka umuhanda bagira gutya bakawuca nta n'ikibazo twamenyeshejwe ngo tumenye ngo bimeze gute tugiye itekereza cyo kugira ngo tukore neza tube twanazawushyiramo na kaburimbo duterateranya amafaranga twahanye amafaranga tuvuga ko wenda uzahagara hamwe nka 70 twatunguwe no kubona imashini iri gukatamo kabiri twibaza impamvu ndetse nuko tunataha kare twatashye kare hakibona abeshi bari bunagwemo kuko nta n'ikimenyetso cy'uko bawukase bigeze basiga bahashyize gahunda yacu twakuko yatushyizemo kaburimbo ariko twagiye kubona tubona haje imashini abakozi bakoraga duhamagara ati kumuhanda bawuciyemo kare bigenze bite tubabajije badusobanura ko ngo hari ICT Ruhuka yavuze ngo umuhanda ngo unyura mu kibanza cyabo ngo batarishyuwe n'abababariye ngo bagoma kucamo kabiri ntago bemera ko uhanyura twebwe twaguze ibibanza hano nkange mpamaze imyaka 12 nahaguze hari umuhanda tuwukoresha umuhanda kuvuga ngo maze imyaka 12 nkukoresha nkugendamo sinigeze amenyeshwa niba abatarishyuwe cyangwa barishyuwe n'imibare yo kuba barumvikanye bakaba babarira ntago twigeze tubimenyeshwa twabonye gusabaza bakata umuhanda bwo ntago bishyu nago bakarishinzwe kubabarira mwe mwaguze na twaguze na goboka goboka ni ni ishyiramo ryashinzwe ku expoporia abari batuye uyu musozi yangiza bagakata mu bibanza bakabigurisha abaturage ari nacyo cyatumye hari umwe mu baturage wari utashye ari ku igare akashinga ubwa mpene akangirika bikomeye cyane ku buryo ubwo twahuraga nawe avuye kwipfukisha kwa muganga yavuze ko abakozi bakagombye kubiryozwa eya nitwa Munyeshyaka Vedaste nari mvuye mu kazi ntashye ukora iki eya nkora akazi k'izamu nari ntashye hano ntabwo nenzi niba hacukuye cyangwa hadacukuye nisanzemo nagezemo hano mu kimuki kinogo ya ndafutse umutwe wose nyine nko mibona ndanadoze ndabara ahantu mu ngingo hano mu mbavu hano ku rutugu ni ibyo ngibyo nagendaga n'igare ndi gutaha nyine mfite igare ni utava warindika ntange mugere mu rugo nuko nsanga nyine naguyemo hano cyifuzo rero nanjye byaba byiza kuko bashakishije kuko iyo ibintu nk'ibi ngibi bibaye umuhanda baba waciyemo kabiri bashyiraho ibimenyetso ariko nta byari biriho kuko iyo yeze kuba biriho ntabwo umuntu yagakoze agasida nk'iyi nibaza rero leta rero yabikurikirana biba bishoboka umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimironko Umuhoza rwa Bukumba ari kumwe n'itsinda rigari ry'abayobozi muri uyu murenge yaje kugeraho iki kibazo cyabereye
avuga ko ibyabaye bidakwiye. Nibyo koko iki kibazo cyabaye bakitumenyesheje turahageze turi kuri terrain turimo turakireba ariko bigaragara yuko ari igikorwa cyakozwe mu buryo butari bwo kuko niba hari n'ikibazo cy'uko bacishije umuhanda mu butaka bwa RCT Ruhuka batababwiye kuko yari amakosa ariko ntago byagombye gukemurwa n'andi makosa kuko RCT Ruhuka yakoze igikorwa itakabayikora nk'umuryango uzi uburenganzira bw'ikirema muntu utakabaye mu by'ukuri ukora ibyo cyane yuko tunahari kandi njye ubwanjye nabonanye n'abayobozi babo umwe mu bayobozi muri board yaje turabona natwirikana yuko tugiye yuko bagiye gukorana ibiganiro na ba nyiri ugukora umuhanda ari bo baturanye bakareba aho bahuriza kugira ngo umuhanda wabo ube safe bakomeze bawukore koko kuko batangaho amafaranga ntabwo rero yigeze agaruka ngo ambwire cyangwa ampamagara ambwire yuko babonanye cyangwa se batabonanye cyangwa se bambwire ngo bigeze aha nagiye kumva gusa nimugora numva ngo baciye umuhanda ntabwo rero ari igikorwa bagombye gukora batya icyo ndi usabe nk'uko twari tubivuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa RCT Ruhuka babisubiranye uko byari bimeze kugira ngo abaturage bakomeze bakore bakoreshe mu gihe cy'umuriro gitaha kwa kane bazahura nabo n'abahagarariye abaturage kugira ngo bagire icyo bumvikana kuri uyu muhanda waciye mu butaka bwabo igikorwa nk'iki gifatwa nko kwigomeka mu gihe ubuyobozi buhari binaniranye bica mu nzego z'ubuyobozi bigakorwa nk'umuryango nk'uyu birasigirira ihe somo umuturage wo hasi noneho kubijyanye no kuba bwo hari n'izindi ngamba hari izindi ngamba zo kuba bafatirwa igihano bihagaze bite icyo turi gukore kuko twabicishije mu nzira y'ibiganiro turabasaba yuko babahashubiranyije kugera ejo bagomba kuba basubiranyije ubwo hadasubiranye nibwo abantu batekereza ikindi niko ntekereza kuko cyihutirwa ibiganiro kugira ngo umuhanda bawumvikaneho twabijyanisha mu rwego rw'ibiganiro tukareba yuko icyo twumvikanye ko ejo uzakorwa ubwo ejo ubaye udakoze turakomeza tubikurikirane ubaye udasubiranywe ubwo icyo ngicyo nicyo noneho dushobora kuba twafata ikindi indi option hari umwana w'umuzamu wahaguye arakomereka bikomeye ku buryo umutwe wose udoze avuga ko yari umuzamu nta bushobozi bwo kwivuza rwagiye gukorwa iki kugira ngo uyu mwana waguyemo n'igare ubwo bawucaga ntibashyizeho ibirango ku muhanda uciye ngo uyu mwana agiye gufashwa iki icyo uwo mwana koko nk'uko mubivuze nyumvise aha ngaha ariko ubwo ngiye kuvugana nabo ngiye kuganira nabo niba batashyizeho ibirango koko ntibinahari ni ukuvuga ngo ngomba kuba responsible y'accident yose igomba kubera muri uyu muhanda cyane yuko aribo bahatemye ubwo tugiye kubivugana nabo uko biri kose ni bamwe muri mu bagomba gufata ibyemezo by'iwabo tugiye kubivugana nabo barebe icyo bashobora kuba bafasha umuturage kuko umuturage yaguye mu kintu atatekerezaga cyane yuko bitanamureba kuba ari ahabu cyangwa atari ahabu we yacaga mu muhanda ariko kuba yaguyemo nta n'ibirango bashyizeho ubundi buciye ikintu cyo mu muhanda ushyiraho ikirango kugira ngo buri wese uhageze amenye yuko hariho ikibazo tugiye kuvugana nabo kugira ngo twumve kuri iyo kesi kuko yumvise aka kanya ntabwo nari nyizi ariko ngiye kumvikana nabo numve icyo dushobora kuba twafasha umuturage ni ubuhe butumwa mwagenera sosiyete nyarwanda cyangwa se abaturage ba Kimironko by'umwihariko kugira ngo hatazagira undi wifatira icyemezo mu gihe byakagombye kujya mu buyobozi murakoze hari ibikorwa byinshi birimo bikorwa cyane cyane iby'imihanda ubuyobozi turahari kugira ngo tubafashe uwo ari we wese watwitabaza ari abaturage barimo gukora izo inisiyative ari ba nyiri ubwite ba nyiri ubwo butaka mu by'ukuri turahari kubw'iyo mpamvu nta mpamvu yo kwifatira icyemezo nta mpamvu yo kugira ngo ugire abo uhutaza cyane yuko inzira y'amahoro iba ihari kugira ngo abantu bumvikane niba ufite uburenganzira aho hantu ariko nabo bafite icyo barimo bakora kandi bagifitiye akamaro muri rusange numva rero tuhari ku butumwa ni uko hatari hakwiye kuba gukora reactions nk'izi turimo tubona hano kuko turahari kugira ngo tubiganire cyangwa kugira ngo tubahuze noneho hakavamo igisubizo kimwe gishobora kuba cyababera bose kurusha uko umwe yajya kwifatira imyanzuro undi akifatira imyanzuro kandi duhari kubw'iyo mpamvu Abatoni Jani umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu muryango mu ijwi rye ryari yavuze ko ntacyo ashaka kuvugana n'itangazamakuru ku bijyanye n'iyi myigaragambyo cyangwa se iki cyemezo kigayitse cyo gucamo umuhanda mo kabiri ngo kubera yuko batarabarirwa kandi umuhanda waranyuze mu butaka bw'umuryango
byabara ibisa n'agahoma munwa mu gihe badusaba kubungabunga ibikorwa remezo ndetse n'abaturage bagasaba uruhare rwa leta mu kubagezaho ibikorwa remezo kubara abaturage bashobora kwishakamo igisubizo nk'iki abandi bakacyangiza kubw'inyungu zabo mu gihe baba bashaka ubwishyu hakabaye hiyambazwa ubutabera mugani wabo baturage BTN TV mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.